dukomeze rero tureba mu bindi bitangazamakuru. Ndabona hari ikinyamakuru kivuga ngo itangazamakuru ryo mu Rwanda rikeneye umucunguzi, ni Karisimbi akadomo rawa. Ikinyamakuru kiragira kiti ijambo umucunguzi rikunze gukoreshwa n'abakirisitu hirya no hino ku isi, aho baba bavuga ko Yesu cyangwa Yesu azaza gucungura abatuye isi akabakiza ibibazo bafite, bityo akabageza mu gihugu cy'isezerano. Ibyo nibyo ari gutangira asobanura ijambo umucunguzi cyaricyo. Ariko noneho umunyamakuru agashyiraho ifoto, ndabona ifoto yahurijemo ibinyamakuru byinshi, ndabona nk'imvaho nshya, nkabona The New Times, nkabona Valence umukameraman cyangwa umuntu ufata amashusho wa mbere ukuze ubimazemo igihe. Uyu Valence yakoze mu bihugu bitandukanye, ni Burundi yabayeyo akora muri presidence cyangwa afotora abaperezida b'i Burundi cyangwa afata amashusho yabo. N'ubu kandi bigaragara ko no mu Rwanda naho arabikora, ukareba abanyamakuru. Gusa ndabona ntabwo mbonamo abanyamakuru bandi nziri ko haragaragaramo ibitangazamakuru bitandukanye bagiye bashyira muri iyi foto bahurijemo ibinyamakuru byinshi, bakavuga bati itangazamakuru ryo mu Rwanda rikeneye iki? Rikeneye umucunguzi. Ikinyamakuru cyagiye gishyiramo imitwe cyangwa muri iyi nkuru ifite imirongo itandukanye ngo leta yabaye ntiyivuguruza ku cyatumye ishyiraho ishuri ry'itangazamakuru. Ikongera ikagira ati ingaruka mbi iri tegeko ryagize ku mikorere y'itangazamakuru, ni ukuvuga itegeko ry'itangazamakuru. Ati harimo akavuyo, harimo agasuzuguro ku banyamakuru, harimo ubwiyongere bw'abashomeri bize itangazamakuru. Umunyamakuru akagira ati harimo kugwingiza umwuga w'itangazamakuru, kugwingiza. Tubihanganye no kureba ikibazo cy'abana bagwingira, ubwumva hajemo abandi bagwingiye, itangazamakuru naryo ngo ryaragwingiye. Hakazamo ngo ubukene bw'akarande mu itangazamakuru, hakazamo ngo ubuze akazi wese yitwa umunyamakuru cyangwa ajya gukora itangazamakuru, hakazamo ngo ese igihe cyari kigeze ngo u Rwanda rutore itegeko nka ririya, ni ukuba itegeko ryemerera abantu bose gukora itangazamakuru. Ngo uzi gusoma no kwandika, ngo abiga itangazamakuru muri za kaminuza bacitse intege, ngo abiga indimi n'ubuvanganzo mu yisumbuye, mu mashuri yisumbuye, iyo ubabwiye uti ugomba guhitamo itangazamakuru, bamubwiye ati ntitukirihisemo niba ari uko bimeze. Bagakomeza bagira ati RMCC yabivugaho iki? Abanyamakuru babwirwa ko ari mu cyako bakazi. Ni inkuru ndende twagenda tunyuzamo amaso. Duhere kuri iki kibazo cy'itegeko leta yatoye. Mu mwaka w'ibihumbi 2013 hasohotse itegeko rigenga itangazamakuru, rivuga ko umuntu wese ubishatse mu Rwanda yemerewe gukora umwuga w'itangazamakuru bidasabye ko yabyize. Icyo gihe abaryemeje bavugaga ko itangazamakuru ari impano, bityo kutararyize yarikora neza kurusha n'uwaryize. Ibi bigaragaza ko leta yari yamaze gushinga ishuri ry'itangazamakuru yari yibeshye, kuko iri shuri ryari rigamije gusohora abanyamwuga mu itangazamakuru. Umunyamakuru ni kavuga ingaruka mbi rero ati nakavuyo. Ati umuntu wese ushaka ubishaka yemerewe gukora itangazamakuru. Iyi ni imvugo yumvikanisha ko byanze bikunze uyu mwuga ugomba kuzamo akavuyo. Aka kavuyo kagaragara cyane hirya no hino ahabereye ibikorwa bitandukanye biba byatumiyemo abanyamakuru. Hari benshi baba baboneye bagaragaza akavuyo, bakaza bigaragara ko muri izo nama baje kwishakira ibindi, kwishakira amaramuko. Ni ukuvuga ngo bakaza mu itangazamakuru. Ikinyamakuru niko kivuga ngo atari uko babikunze, ahubwo ari ukwishakira amaramuko, kuko baba babuze ahandi bitewe n'amashuri afite, kandi uyu mwuga bikaba bivuga ko gusoma utarakandagiye no mu kiburamwaka wemerewe gukora uyu mwuga w'itangazamakuru. Agasuzuguro ku banyamakuru, ikinyamakuru niko gikomeza kigaragaza. Kuri ubu uvuze ko ukora umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda ngo ukavuga ko ari ibintu byiyubashye gukora umwuga w'itangazamakuru, waba wibeshye. Ngo wibeshye kimwe cya Semuhanuka. Ngo wakwibaza uburyo umuntu urangije kaminuza mu itangazamakuru amara umwaka umwe cyangwa ibiri akorera abantu bamwita ko ari umukorerabushake cyangwa ari umuvolontaire. Ibi akenshi abishinzwe
cyaba bashinzwe gutangaza makuru usanga batanabitekerezaho nta nicyo bibabwiye. Ese ibi leta yakoze yaba yarabitekerejeho niko ikinyamakuru kibaza. Kikagaruka ku kindi ngo ubwiyongere bw'abashomeri bize itangazamakuru. Ni ukuvuga hari abize itangazamakuru b'abashomeri, noneho kubera itegeko ryemerera n'umuntu utarabyize utaranize kuba yakora itangazamakuru, ugasanga baryize babaye abashomeri. Hari ikintu yagize ngo kugwingiza umwuga w'itangazamakuru, ngo bitewe n'uko nuko uyu mwuga ufunguye kuri buri wese hatarebwa urwego rw'ubumenyi, bituma wiganzamo abahora bakeneye guhabwa amasomo y'ibanze y'itangazamakuru, abahora bakeneye training. Ikinyamakuru kigakomeza ngo ubukene bw'akarande mu itangazamakuru. Uyu munsi mu Rwanda haravuka ibitangazamakuru uko bwije n'uko bukeye, abantu bakibeshya ko harimo amafaranga, nyamara siko bimeze. Kuko usesenguye ukanakurikirana neza, usanga abakora ibyo bitangazamakuru usanga benshi ari abakorera ubuntu, abandi ari abakorera bushake, naho abandi bahembwa intica ntikize. Hari umuyobozi umwe ngo wigeze kubaza umunyamakuru ati, hari umunyamakuru ukira? Iyi mvugo umunyamakuru ayumvise yahise imutera ihahamuka, ndetse ubu imigambi afite ni ukurivamo. Iyi mvugo icyo ngo yakibajijwe n'umuyobozi muri leta, ngo nubwo wenda uyu muyobozi ngo adafite mu nshingano iterambere ry'itangazamakuru, ariko ngo byagaragaje isura abanyamakuru mu Rwanda bafite, yaba umuyobozi muri leta cyangwa se mu baturage basanzwe. Ngo ubukene kandi ngo butuma abanyamakuru bo mu Rwanda badashyira hamwe, ndetse ngo icyizere ni gike ngo kwemeza ko ngo hari igihe bazashyira hamwe bagasenyera umugozi umwe ni inzozi. Ngo ubuze akazi wese aza mu itangazamakuru. Mu itorero ry'abanyamakuru ryabeye mu mpera z'umwaka ushize w'2015, ikibazo cy'iterambere ry'itangazamakuru cyagarutsweho, aho Professor Shyaka Anastase umuyobozi wa RGB uyobora ikigo cy'igihugu nyine cy'imiyoborere kinafite mu nshingano itangazamakuru, yabajije abanyamakuru icyakorwa kugira ngo umwuga w'itangazamakuru ureke kuzamo n'ababuze akazi. Bamwe mu banyamakuru bongeye gutunga agatoki itegeko rigenga itangazamakuru, bavuga ko ritiza umurindi akavuye mu mwuga, kuko ryemera ushaka wese hatitawe ku mashuri yize kuza mu itangazamakuru. Bati n'umushumba uvuye kuragira inka yaza akitwa umunyamakuru. Iki ni ikibazo. Ndese agiye yandika inkuru zijyanye no gukama. Kandi nazo hari igice cy'abanyarwanda buriya bazikeneye. Ndese igihe cyari kigeze ngo u Rwanda rutore itegeko nka ririya, ikinyamakuru kikibaza ibi. Abiga itangazamakuru muri kaminuza bacitse intege cyangwa se babuze morale, ngo kumva ko ibintu wiga imyaka ine hari undi ku ruhande wemerewe kubikora atarabyize, ni bimwe mu bishengura abanyeshuri bahisemo kwiga itangazamakuru muri za kaminuza. Bamwe mu banyeshuri biga itangazamakuru mu mwaka wa gatatu muri kaminuza y'u Rwanda baganiriye n'iki kinyamakuru batifuje ko amazina yabo ajya ahagaragara, bavuze ko ari ibishoboka babihindura. Bati umwuga twaje dukurikiye wacitse amazi, karafunguye cyane. Akagira ati abiga indimi n'ubuvanganzo mu mashuri usanga ubu ngubu badashaka itangazamakuru. RMS urwego rw'itangazamakuru umuyobozi warwo Fred Muvunyi yarahunze, ntabwo akiba mu Rwanda ubu, riyoborwa n'uwari vice perezida we Cleophas Barore. Hari icyo avuga kuri iki kibazo. Barore yatangiye avuga ko ngo ubwo itegeko ry'itangazamakuru mu 2013 rijya gutorwa, abanyamakuru bariho icyo gihe ngo nibo basabye ko rihindurwa, kubera ko ngo babonaga kuba iryo ariho ryaravuga ko ushaka gukora umwuga w'itangazamakuru agomba kuba yarabyize, ngo byari ukubangamira ubwisanzure bw'itangazamakuru. Ibi kandi byanagarutsweho na Professor Shyaka Anastase, nawe yagaragaje ko abanyamakuru aribo bisabye ko ngo gusaba ikigero cy'amashuri mu gukora umwuga w'itangazamakuru byavaho. Ku rundi ruhande ariko ababikurikiranira hafi cyane ngo abari mwuga icyo gihe bavuga ko bakora umwuga ngo w'itangazamakuru ngo bari bake cyane ubwo batoraga iryo tegeko, umubare w'abatarabyize kuko ngo ari wari mwinshi uruta uw'ababyize,
inyuma ngo igitekerezo kiratambuka. Abanyamakuru ngo babwirwa ko ari ubutegetsi bwa kane, nabo bakibeshya ko bakaze. Itangazamakuru ni ubutegetsi bwa kane. Iyi ni imvugo ikunze kugarukaho cyane n'abayobozi batandukanye iyo bahuye n'abanyamakuru, bashaka kwerekana ko abanyamakuru ari abantu bakomeye kandi bafitiye rubanda akamaro. Iyo abanyamakuru babyumvishe bituma bumva ko bakaze. Nyamara usesenguye neza usanga nta cyerekana ko ubwo butegetsi bwabo bukomeye kandi bwubashywe kugeza ubu. Abahanga mu mateka y'itangazamakuru bavuga ko rigenda ritera imbere ugereranyije no mu bihe byatambutse, gusa nta wuzi igihe rizatera imbere mu buryo buhamye nk'uko izindi zego zateye imbere ku buryo bugaragara. Itangazamakuru ryo mu Rwanda avuga ko ryateye imbere ariko nta ku buryo bugaragara ntabwo bigaragara nyine, ariko ryateye imbere byo kuko urumva niba n'umushumba arikora uyu rwego rwateye imbere ku rwinjiramo rwa runoroshye. Iyi naryo ni iterambere ibijyanye n'ubunyamwuga byarakemutse, umuntu wese rwose agomba kuzamo agakora. Abanyamakuru bavuye mu itorero bahize imihigo y'ibyo bigiye gukora mu kwiteza imbere, harimo no gushinga ikigo cy'imari cya koperative Sako. Umunyamakuru Sako arvo uzayijyamo na Elias azayijyamo. Hanyuma wowe ni ikintu cyanteza imbere se nacyanga? Wowe ntabwo ushaka gutera imbere Kerima, ariko se Sako y'abanyamakuru noneze ko hari yabari urumva ko badahembwa, abantu badahembwa bazakura ikigega gute? Urabigeranye n'abari mute kandi abari mafite umusa umujara uhora muzayakura aseriya ntuhembwa. Reka turangize inkuru yarangiye. Ndahembwa kuri flash, turahembwa, ndahembwa rwose, ndimo banahembwa neza. Nibyo itangazamakuru koko ibi bintu umunyamakuru agaragaje, ariko ntabwo ndi mu bahembwa neza njyenyine hano mvuze kuko hari aho wagaragaje ko hari ngo abahembwe ntica ntikize. Ariko itangazamakuru kamema ayo bampa buryo umuntu ahora ashaka ko byiyongera, ariko kugeza ubu uhagaze neza cyane ubutumwa. Ariko bose nyine ubwo nawe arabiyabyumvise, nta buryo inyongera ihora ikenewe. Oya, gusa itangaza ariko ibyo uvuga ibyo dusengura ryakozwe n'ikinyamakuru Karisimbi riri fondamentale cyane, kuko harimo point nyinshi numvise. Icya mbere, itegeko ryo ubwaryo nta kibazo ugenda ibona, kuko nguhaye nk'urugero umunyamakuru Elia nubwo utitangazamakuru muri kaminuza, sibyo? Utiki nubwo utaryize muri kaminuza? Nararyize muri iyi kaminuza y'u Rwanda nyine. Nari icyo nari ngiye kuvuga uhise unca mu ijambo, ndavuze ngo nubwo utize itangazamakuru muri kaminuza imyaka ine, wabonye amahugurwa muri kaminuza y'u Rwanda muri JLMS. Yes. Ndetse ubona certificate, ubona n'andi mahugurwa menshi atandukanye. Ubwo urumva urimo uramvugira ibintu nibyo nashaka, ibyo byose uri kuvuga. Navugaga nti itegeko ry'ubwaryo nta kibazo rifite, kuko umwuga hari imyuga byo mbo ntushobora kujya kuvura byo wenda kugeza ubu ngubu utarabyize ntabwo ujye kuvura. Wajya kuri mategeko wahabwa amahugurwa yo kuvura ngo uzavure, wajya no kuba umunyamategeko, wajya no kuba ese watwara imodoka udafite perimi. Reka mbahuru kuvuga ngo icyo nshaka kwerekana. Reka mbahe agastori gatoya waruvuze ku banyamategeko. Hari umuntu wari batoniye w'abavoka cyangwa yari akuriye abavoka, uyu nyine bavuga ngo ni batoniye ukuriye urugaga rw'abavoka. Mu nama y'ubucamanza abwira umukuru w'igihugu ati ariko urugaga rw'abavoka ruri kuvangirwa, ruri kuzamo abantu b'abasirikare n'abandi, ati kandi umusirikare uriya akora nk'irobo. Impamvu yabisobanuye yaravuze ati umusirikare afanda ashobora kumubwira ati uyu munsi urajyaha, ntabwo ruriya rubanza uri bujye kuruburana n'ubwo uri umunyamategeko. Ugasanga umunsi iburanisha yapfuye rihagaze. Itangaza icyo gihe uwo mu batoni yashaka kwerekana ko urugaga rwabo rugomba kuba nyine intact, rutagomba kuvogerwa za kenyegerekakiri kiraho ngaho. Itangazamakuru ryo ari umusirikare yazamo, ari umupolisi yavamo akaza mu itangazamakuru. None se Karima, urimo uratanga ingero za kure,
Reka nguru urugero rworoshye uhora kuri tere inshuro nyinshi cyane wenda muri iminsi yego muri iminsi kundusha ntabwo ugibona umuntu waje gufotora ubukwe nawe ahita za gufotora bya bindi muri yankuru bavuze ngo kugira ngo umuntu ashaka maramu kuko nta handi abantu yakura niba wenda hari ikintu kugira ngo uzibyaye indi bitango ni freelance freelance ni ukuvuga kuza ahantu utegereje ko bari bubaga buri saa sita gusa mu karye bakirwa fotora akajya kuri attendance list nawe agafotora bagafotora ibiryo cyane nawe akajya kurya saa sita nawe nyine saa sita akajya kurya ibiryo byo muri hotel akajya muri hotel runaka akajya kurya ubwo neka nkombeze none nkwereka icyo nashaka kuvuga no kuvuga ngo itegeko ubwaryo ntabwo ari ikibazo ntirya nirigomba gufunga kuko umunyamategeko ashobora kuza kwispecializa mu kwandika inkuru zijyanye n'amategeko nibyo agahabwa amahugurwa agahabwa amahugurwa kuko agahabwa amahuguro kuko itangazamakuru ko riteye ntabwo ari science ntabwo ari rimwe guteganyaho kabiri ngo nudateranya kabiri ushobora kuza kwispecializa mu kwandika inkuru zijyanye n'amategeko nibyo agahabwa amahugurwa agahabwa amahugurwa kuko agahabwa amahugurwa kuko itangazamakuru ko riteye ntabwo ari science ntabwo ari rimwe guteganyaho kabiri ngo nudateranya kabiri na rimwe biraba gatatu n'umwuga ariko utari wa wundi wo kujyana muri laboratwari ariko usabwa hari amahame deontoloji inkuru yandikwa ite ibyo byose birakwiye ko urizamo ababizi ariko noneho rero ikibazo aho kitari aho kiri mbona hakabiri ubwo icyo nashaka kuvuga ko itegeko ryo ubwaryo kuba rivuga ko umuntu utarize itangazamakuru ashobora kurikora ibyo neza no kurenza kuko ashobora kuza ari mu specialiste mu bukungu inkuru z'ubukungu itangazamakuru itegeko ry'itangazamakuru ntabwo rishyiraho akantu ko kuvuga ngo amahugurwa wowe uvuze ko amahugurwa ari ngombwa ariko ntabwo wagashyizemo mu itegeko ntabwo karimo bishobora kuba wenda biri mu mabwiriza ntawamenya wa nta mabwiriza itegeko riravuga ngo umuntu umunyamakuru ni iki ni umuntu igitangazamakuru kibifitiye ububasha cyohereza ikibazo rero ipfundo ry'ibyo byose ikibazo aho kiri n'ubukene buri mu bitangazamakuru noneho nkanajya no ku kintu cyo kwa ubukene ubwo n'uburukwa bwo burarenze ni bunini nubwo navuga ngo ndahembwa ariko ntabwo yobewe ko hari abadahembwa ntabwo yobewe ko hari abayobozi b'ibitangaza kumara n'umwaka anakora ari n'umurisansiye adahembwa nk'uko bivuga n'icyo kinyamakuru turi gusoma iyi nkuru biragaragara inkuru zose zanditswe ngo by chief editor bigaragara ko nawe ushobora gusanga wenda afite abakozi nka babiri cyangwa ni wowe kera hajeho ibigega byinshi biratekerezwa baravuga bati itangazamakuru rizamurwe nk'uko izindi nzego zateye imbere zatezwe imbere naryo rikeneye gutezwa imbere leta ikavuga ati ariko se twebwe dufite inshingano yo gufasha itangazamakuru koko leta nini nafashe itangazamakuru izabigiye ibonye umwanya wo kuriniga neza abandi baravuga bati ntabwo ari byo ko yarifasha deba ziheraho ikigo ndibuka ko umukuru w'igihugu yigeze gutanga rwose opportunity abanyamakuru bajye hamwe bategure ikigega kizajya bari babajije ikibazo cy'uko bakinnye ati uri ubukene bwa mbere ibyo bya mbere urumva haba harimo n'ibindi bibazo utamenya ubwo mbere yo gutekereza n'icyo kigega abanyamakuru bavuga ati twebwe ni gute twambuka umupaka buri munsi tujya gucapisha ibinyamakuru mu Buganda kuki utaduha icapiro icapiro yararitanze ibinyamakuru bikagerayo bati iyi nkuru ntabwo wowe turi buyipuriti ntabwo turi buyicapa n'ubundi se ko n'ubwo ngo bifatirwa ku mupaka bati n'ubundi izi mpapuro zanyu ntabwo ari nziza ntabwo ziberanye umuntu usoma bari comfortable mpapuro mukoresha n'ubundi turikomereza tujye i Buganda urumva n'ibindi bibazo icapiro ryaraje aho kuba igisubizo ikibazo ariko ubundi ikindi icyo kigega nacyo ishuri ry'itangazamakuru wavuga GLMs ngira ngo ubushize yavuze promotion niba ushize babuze n'abanyeshuri sinzi ubu ngubu wenda barabagira ngo bagomba kwiyishyurira umuntu uri muri komisiyo udahembwa arishyura ariko se gusa n'ikindi gituma wenda umuntu atajya no mu iryo shuri niba nzi gusoma no kwandika
kandi aho nzajya hose mu gitangazamakuru runaka bazanyakira ubundi ni gute wajya gutanga utwo dufaranga wari ufite ngo ujye kwiga ibintu umuntu utarize azajya gukora mu kibazo kigaragara mu bukungu bwo ni ikibazo gikomeye ariko noneho n'ikindi areho ikinyamakuru cyavuze akavuyo mu gutangiza igitangazamakuru niba n'itegeko n'ubu naryo rifungwa rivuga ko umugore wese yatangiza igitanga cyane cyane noneho izi mbuga nkoranyambaga ho menya nta n'uburenganzira usaba fa kubyukuka fa kuba ufite internet ya ukora website kwandikisha ikinyamakuru nabyo ki ariko ntago bagwatiza na business plan duhe business plan y'imyaka wende 10 yanayihimba ugasanga ikinyamakuru yanayihimba kuko azakoresha abantu badahembwa amafaranga abafite yo kuzajya yishyura niba yenda ari radio kwishyura iminara gutanga imisoro mike mike kuko azakoresha abanyamakuru adahemba ibyo ngibyo ntabwo byagoye ugasanga ikinyamakuru kiyandikishije muri RGB na arura ariko kigaba kiti editorial line yacu tuzajya tuvuga kuri ku bukungu ariko izo nkuru z'ubukungu ugasanga ntago zinasohokana rimwe muri icyo kinyamakuru oh, yeah. Hibereyemo iza politike nazo ubona ko zisa inkuru ziba zisa mu bitangazamakuru byose nicyo kibazo ubundi itangazamakuru hari ikintu yemererwa gutangira kubitangazamakuru mu Rwanda hari byinshi biri mu biteza akavuyo nibyo ni ryinshi hari hamaze kuza amateleviziyo ngahe yubaza ubona arenga 10 wareba ibitangazamakuru ni muri za 30 ariko pluralism ubundi ituma hazamo n'ikintu bita ngo editorial line zitandukanye ntabwo najya gushinga igitangazamakuru ngo nyihe umurongo umeze nk'uwo Radio Flash fite ari byo ahubwo nasaba imigabane muri Radio Flash kugira ngo duhuze imbaraga gusa aka kavuye kose mu Rwanda narwo nka leta nayo yishimira kuba hari ibitangazamakuru byinshi kuko nabanenga ubwisanzure bw'itangazamakuru bavuga ati mu Rwanda hari televiziyo imwe ati ariko rwose hamaze kuba eshanu hamaze kuba zinga ariko nta diversity of content irimo usanga baravuga ibintu bimwe hoteli inama yabereye muri hoteli inama yabereye hahina izo ntabwo ni umuziki na filime ubundi ari ana matangazo no muziki na filime bose bakina ariko wareba ku rundi ruhande wenda Clement ndetse na Elias iki kintu cyakavuyo kirimo kivugwa mu itangazamakuru mbona hari uburyo cyacikwa buriya uramutse ushinze ikinyamakuru wumva ushaka kuba seriye niyo buri muntu wese yemerewe gukora igitangazamakuru kugira ngo nawe uzagire abantu bagukurikira benshi kandi beza basobanukiwe ntekereza ko utazajya gukoresha umuntu utarabyize ngo nuko utamuhemba cyangwa umuhemba make mu gihe wenda wakore hari abantu bize n'abagukorera ibintu bizima byiza reka tuve ku itangazamakuru abaduteze amatwi kuri Radio Flash Rwanda aho ni kuri Facebook baraza kugenda bashyiraho ibitekerezo